ubundi ibiciro by'inzu bingana uhitamo inziza. Uyu munsi ndi Kibagabaga kubereka iyi nzu iryoshye, nimuze dutembere. Mu mezi make ashize iyi nzu ibanza twabakoreye tour tubere kuko imeze, ndetse aka kanya yaranaguzwe. Uyu munsi turi Kibagabaga munsi gatoya y'urwibutso, ahantu hari inzu mugenzi wayo biregeranye biteye kimwe, aho nje kugira ngo nawe nyibamurikire. Iyi nzu ni sawa, noneho na quartier yagize improvements zitandukanye, niyo mpamvu ngira ngo uyu munsi tuyirebere hamwe, turebe ese hari cyahindutse, ese niki gituma ingi ari nziza kurushaho, ni nihe mpamvu wayiconsidera niba gushaka inzu yo kugura uyu munsi. Icyambere, iyi nzu hafi ya kaburimbo, dore ngiri aho igeze, ariko kandi n'uyu muhanda uyigeraho uri gukorwa, kuko nkuko mubibona gutambika kugera hirya rwose bamaze gukora ibikenewe byose, harabura kumenamo kaburimbo, kandi n'ibikoresho bikorwa byose birahari, no kuvuga nayo izaba ihari vuba cyane. Icya kabiri, ni inzu tuje kureba, ni inzu nziza, ni nshyashya, nibwo icyuzura, ifite utudetaye twiza, design iri simple cyane, floor plan iryoshye, ndetse iri comfortable rwose ku buryo wayita mu rugo. Inzu bwayirebye ni inzu ifite design iri moderne, kuko murabona rwose uyirebeye imbere profile yayo iri simple, ariko kandi ikagira ama elements atandukanye yerekana ko rwose ari inzu y'iki gihe. Urugero, ibirahuri binini cyane, amabara makeya, kombineza y'amateriali nk'urugarika, amarangi rwose adasakuje cyane, wallmaster imeze neza, buri imiryango yose n'amadirishya bikoze muri aluminium kandi nziza. Mbese ni inzu ifite udukoryo dutandukanye. Ariko kandi tutaraninjiramo imbere, hano hanze hari ibindi byo kureba. Harimo parking y'imodoka ebyiri nini rwose, kuri parking nini, ari imodoka ntoya enye zakwiramo, ariko ubwo ari nka V8, kuko ushaka gutora muri iyi nzu ufite ikimodoka kinini, hano naho yakwiramo nta kibazo rwose. Ikindi kintu cyiza ifite nuko ifite jardin ebyiri, dufite iya mbere hano nubwo ari ntoya cyane, ariko tukagira iya kabiri wakoresha mu mirimo yawe buri munsi, dufashize escalier hano ku ruhande, ahantu rwose hari jardin abana bakiniramo, ushobora kuhazitira neza, hari amatara ya decoration, ariko kandi n'umuntu ushaka kubaka piscine nta matiyo cyangwa se ibyobo birimo hano munsi, donc ushobora kuyikuramo rwose ukagira aga piscine keza imbere y'inzu yawe. Ubusore murabona atari sawa? Ngaho reka twinjiremo imbere. Mbere yuko dukomeza, reka mbabwire details z'iyi nzu. Iyi nzu iri mu kibanza cya metero kare 350, ifite ibyumba 4, ikagira toilette enye, salon ebyiri, imwe hano hasi n'indi yari hejuru, ifite rooftop, ifite jardin, parking y'imodoka ebyiri, ikaba iri ku isoko kuri $450,000. Wifuza kuyisura, kanda scanner iyi QR code cyangwa se umamagare kuri iyi nimero maze tuhagere. Kadukomeze. Aha ngaha tubona ko hari inzira ijya mu gikari kuri uru ruhande, ndetse no hirya irahari, ndetse tukagira n'iri baraza ry'imbere y'inzu. Iri baraza ry'ubwaryo ni rinini ku buryo ushobora kuyishyiraho ahantu ho kwicara, ushaka kwicarira hanze, ariko kandi rifite na view nziza, kuko tukiri hano ugahindukiza kamera tukareba hari imbere, urabona ko rwose ufite green pasture, kuko twegereye igishanga, no kuvuga ufite akayaga keza. Hariya turi kureba naho bita kwa Mudenge, hajya habera amakwe n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Donc ufite protected land imbere yawe, ahantu heza rwose haryoshye, akayaga keza kazahoraho iteka ryose. Katwinjire mu nzu. Kwinjira mu nzu ni izi aluminum zira slidinga zicecetse, ntabwo ari za aluminium za fake ukoraho ukumva ni ibati, rwose zikoze neza, ndetse n'ibirahuri ni binini twafungaho tukinjira muri iyi salon. Ngaho namwe ni mu ndebere uyu mwanya, urumva dutembera inzu nyinshi pe, ariko ukabona inzu zimwe na zimwe ukagira ibyo ukunda n'ibyo unenga. Iyi nzu ikintu nayikundiye nuko ifite salon nini, ceilings ziri hejuru cyane, plafond ziri hejuru cyane, ndetse n'amatara arimo hano ari moderne mu buryo bwiza. Twarangiza tukagira ibirahuri biri hano, ni binini ku buryo ugira urumuri ruhagije throughout the day, ndetse kandi aho waba uri hose muri uyu mwanya wa salon. Nuko twacanye amatara kugira ngo tubereke ubwiza bwayo, ariko rwose ku manywa none yakeneye, kuko urumuri ruturuka muri ibi birahuri ni rwinshi, rurahagije mu buryo bwiza. Gusa kandi si ibyo gusa, kuko murabona nk'iyi accent y'ama escalier bayakoze mu buryo ari presentable, donc asa neza no muri salon, ataba nyine ikintu kibuwa kiri aho ngaho. Imyanya ya televiziyo iri hariya ku ruhande, internet installé deja, hari imyanya ya kamera, mbese ibintu byose ukeneye iyi nzira bifite.
plafond yayo ni gypsum, cove light detail, amatara ahagije, chandelier nziza ziri moderne hano, mbese ku buryo rwose iwawe haba hameze bon. Gukomeza gato nanone niho dufite umwanya wo kuriramo, amatara meza ya accent no hejuru, mbese dufite utuntu tw'udukoryo hirya no hino. Turacyafite nanone amadirishya menshi cyane afiteho n'amaneti ku buryo rwose ushobora kuhafungura uri gutanga amafunguro, hakaba hari akayaga keza, ariko kandi imibu n'amasazi n'ibindi udashaka bikaguma hanze. Donc ufite utuntu twose turyoshye two kugira ngo ugire experience iryoshye muri salon ndetse na salle à manger. Igikoni cyo mu nzu ntabwo kihishira kuko kirafunguye, n'iki gikoni cyiza gifite amabara rwose ari simple kandi aryoshye akombinye neza. Dufite countertops za granite z'umukara, tukagira sink yo kogezamo ibyombo iri moderne imeze neza rwose, ndetse n'utubati twinshi. Umwanya w'ishyiga urimo hano, ndetse urabona ko banze gukatira ibuye in case waba ufite cyangwa se ushaka ya mashyiga umuntu atereka hejuru, ariko kandi ufite ya yindi umuntu asesekamo, nabyo bari gukatira rwose bagwaye option. Tukagira extractor fan hano hejuru, double tone hejuru mu tubati, mbese ibintu biryoshye n'umwanya munini wa frigo. Igikari nacyo ni kinini, ufite mu mwanya w'igikoni, ukagira icyumba umuntu yararamo ndetse n'indi toilette y'inyongera. Reka mbabwireho gatoya ku miterere ya buri floor muri iyi nzu. Ni ukuvuga aha turi ariho hasi tuhafite salon, salle à manger, igikoni ndetse n'icyumba kimwe gifite douche na toilette. Hejuru tuhafite chambre principale, tukagira n'ibindi byumba bibiri bifite toilette yabyo, ndetse kuri floor ikurikiyeho tukagira salon ifite toilette ndetse na rooftop. Reka rero twinjire mu byumba turebe hano hasi ni iki gihari. Gufungura uyu muryango nawo mwiza rwose, hari ari toilette turayijyamo mu kanya. Tugira access kuri iki cyumba cya mbere. Ni icyumba wakwita icy'abashyitsi, ariko kandi ni icyumba cyiza. Ikintu cyonyine kiburamo gusa kirimo icyo giciro ni utubati, turacyari gutunganywa. By the time uje kugura rwose tuzaba turimo kandi twiza tuberanye n'iyi nzu. So dufite icyumba cyiza, dufite imyanya yo gucomekamo iruhande rw'igitanda ine yose, tukagira n'iyo kuzimirizaho amatara, ndetse n'ari imbere hari izindi prise in case wakenera gushyiraho televiziyo. Iyi nzu yose yubakishije amatafari ahiye, yubatse neza. Uramutse unaje rwose ugashaka amafoto y'ukuntu yubatswe, ndayafite yose guturuka kuri fondation, nayaguha ukareba niba ari inzu yubatse mu buryo bishakamo. Again, dufite nanone idirishya rinini cyane, aluminium, rifiteho agafile in case ukeneye gufungura, mbese utuntu twa karite, gypsum hejuru, amatara agera kuri 5 kugira ngo ugire umuriro uhagije. Mbese icyumba kiraryoshye, gifite na douche iri special. Gukubagana bitera iki do nimenyaho amazi. Douche y'iki cyumba ntabwo ari nini, ariko ni douche ihagije kuko rwose ifite ibintu byose ukeneye. Dufite umwanya wo kogeramo hano hirya hahera, nakunze ukuntu hari amakaro y'ubwoko bubiri, hari aya ngaya ameze neza, ndetse tukagira n'aya accent ari ku ruhande hirya. Idirishya ryo kugira ngo ugiremo umwuka uhumeke, ndetse na douche umwanya wo kogeramo umeze neza. Isumo naryize nta kintu nongera gukoraho. Urabona ko rwose umwanya wo kogeramo uruzuye, n'amadevice arimo arakomeye, ameze neza ku buryo ugira comfort igihe uri koga. Toilette kandi nayo ntabwo ari toilette zisanzwe, kuko ni za toilette ziba zubakiye mu gikuta, ukuvuga tank ijyamo amazi n'ibiki byose birimo hano mo imbere, ku buryo rwose kaba kameze neza. Ushobora gukoropa munsi, aba ari toilette rwose kari moderne, karyoshye. Ushaka guflashinga ukanda kuri izi pots ziri ku gikuta, amazi akamanuka, mbese utuntu twiza. Ndetse kandi dufite n'iyi myanya y'inyuma, kuko iyo wakuyeho ya tank kugira opportunity yo kubikamo utuntu, mbese ahantu wabikamo utuntu dutandukanye dukenerwa hano. Kuri uruhande ruhera rero tukagira vanity imeze neza, ifite akabati hano munsi, tukagira kandi kabati hano inyuma ya miroir, tukagira iyi faucet irotatinga. Nayibonye nimenaho amazi, sinshaka kongera, mbese naga set katari kanini cyane, ariko kandi kaberanye n'uyu mwanya. Iki rero akaba ari cyo cyumba cya mbere. Dufate escalier tuzamuke turebe ese ibindi bimeze gute. Kugera aha hejuru nanone tuhasanga ibyumba bitatu. Hano harimo chambre principale, turayireba mu kanya. Kaduhere kuri ibi bibiri biri hano. Icya mbere ni iki ngiki, ndetse kandi ni icyumba kingana na kiriya tumaze kubona hano hasi, gusa gifiteho akandi kantu k'inyongera. Again, dufite imyanya yo gucomekamo ku ruhande, kuzimya amatara. Ni icyumba kinini kandi nk'uko nababwiye, aka kanya nta tubati two kubikamo imyenda duhari, ariko tuzajyamo. Tukagira imyanya yo gucomekamo televiziyo hano.
iki cyumba kikagira ikindi kintu gitandukanye cy'uko dufite ibaraza. Ni ibaraza ridafite view ariko ushobora gukoresha donc n'umwanya wawe w'inyongera, umwana cyangwa se umuntu uri kurara muri iki cyumba ashobora gukoresha akaryoherwa. Ikindi cyumba kikaba iki ngiki nacyo kingana nk'icyo tumaze kureba neza, gifite details zimwe na balcon ku ruhande, ndetse ibi byumba bibiri bigasangira douche. Ikaba ari iyi ngiyi again ingana nk'iyo twabonye hariya hasi, bifite details zimwe, ni douche zikoze neza, umwanya wo kogeramo kandi uhagije, tukagira toilette ku ruhande ifite tank yubakiye mu gikuta, ndetse n'utubati inyuma ushobora kugamo utuntu dutandukanye, mbese ibintu by'abasirimu. Nakabonye kariya kamuvuze, nuvuga kugira ngo ufungure aka kabati uratsindagira ukarekura, ndetse no gufunga urakarekura kakijyana kakagerayo, warangiza ugakanda kagafatayo. Perfect stuff. Tukagira hano none kaka vanity kameze neza, gafite faucet iri flexible, tukagira umwanya wo kubikamo utuntu dutandukanye hano inyuma, mbese ibintu biryoshye. Reka rero turebe master bedroom, turebe uko imeze. Karibu muri master bedroom y'aba VIP. Duhindukiye tuza hano tujya mu mwanya wo kuryamamo. Murebe uyu mwanya wose ni uw'igitanda gusa nuwawe wo guterekamo igitanda. King size bed ni cya gitanda gifite metero 2 kuri 2, wagishyira hano rwose nta kibazo. Ufite imyanya iruhande rw'igitanda, imyanya ya televiziyo iri hano kuri uru ruhande, tukagira hejuru rwose gypsum zishushanyije neza, amatara aryoshye, ndetse view ufite hano kuko ninerekeza kuri uru ruhande. Nimurebe nawe umwanya mufite wiryamiye hariyo byutse, ufite igitondo gituje, ukaba ufite akaviyu gatuje kuriya. Si ibintu byiza se? Nubwo mpamvu nahise ngo ni icyumba cy'aba VIP, kuko rwose nyiri urugo aryama ahantu yitegeye view imeze neza cyane. Si ibyo gusa, kuko noneho nidutambuka tukaza kuri uru ruhande dufite undi mwanya, kuko uyu mwanya wose ushobora gushyiramo intebe. Niba ushaka kuganira na madame ari ku gitanda wicaye hano mukaganira, niba ushaka kugira utwo gukora ukaba wadukora rwose nta kibazo. Kugera kuri uru ruhande rwo hirya hose ni umwanya wakoresha washyira utubati, washyira aho kwicara ugira utuntu tumwe na tumwe ukora. Uyu wose ni umwanya w'icyumba cyawe nka nyir'urugo. Ndetse kandi twakomeza hirya gato tukahasanga uyu mwanya n'uwo bateguye w'urwambariro. Ushobora gucura utubati hano na hano ugasigarana inzira, donc umwanya wo gukoresha. Urabona ko iki cyumba rwose ntabwo ari gitoya, ariko kandi wegereye toilette, kuko twinjiyemo hano niho dufite douche yacu, umwanya uhagije wo kwitunganyirizamo rwose. Dufite vanity nini, sink nini ho gatoya, tukagira none ka kantu kari flexible, utubati twinshi. Musuzo umugabo niwe dushyiraho show yitwa Iberi, ariko kandi tukagira utubati duhagije two gushyiramo ibintu bitandukanye, gutereka. Hari ibintu abantu bajya bambwira ati abadamu bakeneye ahantu ho gutereka makeup, ibikoresho bitandukanye, produits zo kogana no kwisukura no gusa neza. Murabona ko utubati baduteganyije, mbese aho gutereka ntabwo habuze pe. Tukagira none ya toilette ifite tank yubakiyemo kuri uruhande, ndetse twajya hano hirya akariho dusanga umwanya munini wo kogeramo ndetse uhagije. Murabona ko rwose iyi douche yuzuye. Hari ikindi kintu kimwe iki cyumba gifite, reka nyibereke. Icyo kintu akaba ari ibaraza, ni ibaraza ryiza. Namwe nimureba ahantu ndi ukuntu haryoshye, no kuvuga ahantu kubera ko ari hepfo cyane kandi yegeye igishanga, haratuje pe. Ni ahantu wumva inyoni ziririmba. Ibyo bintu biheruka ryari turetse kubeshya. Inyoni ziraririmba hano ukazumva, ufite umwuka ukeye utigeze ukorwaho n'ikintu na kimwe, kuko uturuka muri biriya biti ukaza ugusanga hano mu cyumba cyawe. Ibyo bintu ntabwo mw'iki gihe rwose abantu batuye begeranye ntabwo bigikunda kubaho. Hano urabifite, nta rusaku, nta kintu na kimwe kikubangamira. Ushobora kwicara hano rwose nyuma y'akazi ukaba umerewe neza cyane. Si ibintu byasawa se? Ariko si ibyo gusa, kuko no kuri uruhande kagakuta k'urugarika twabonye hasi karazamuka kakagera na hano, donc ufite n'utuntu twiza dutuma rwose ibaraza ryawe riba riryoshye. Reka dukomeze rero tujye hejuru turebe ho hari ibiki. Muze tujyane.
Kugera hejuru rero escalier zo turabibona ko rwose bifite chandelier itandukanye, hari aga picture window ko kugira ngo ugire urumuri ndetse n'umwuka. Twagera hano hejuru tukisanga muri salon ya kabiri. Iyi ni salon yo hejuru, njye nkunda kuyita ngo ni salon entertainment kuko niba uri umuntu ukunda match rwose hano niho wazirebera, uri umuntu ukunda video games hano niho wazikinira, ndetse uri umuntu ukunda ibintu nka biyari ushobora kwiterekamo hano rwose, abashyitsi cyangwa se abajama bazajya bagusura mukagira ibintu byiza muhakorera. Donc ni salon yo kwinezeza, ni salon iryoshye iri hano hejuru, kandi nanone ifite bya bindi byose twagiye tubona, imyanya ya televiziyo, gypsum, tukagira amatara aryoshye, ndetse kubera ko iri hejuru cyane hano ku ruhande tuhafite douche cyangwa se douche na toilette byuzuye in case waba ubikeneye rwose, nta mpamvu zo kumanuka hasi ubikoreshereza hano hejuru. Si ibyo gusa kuko naho inyuma hari undi mwanya wo gukoreraho, ni ukuvuga watumyeho umucoma ushaka ahantu yokereza rwose hano inyuma bihakorera, kandi uyu mwanya ni munini kuko ufite ikigega cy'amazi gifite pompe ndetse n'imyanya yo gucomekaho imashini ishyushya amazi. Twikomereze rero dusubire muri ya salon yacu. Murabona ko iyi salon nini irahagije ndetse ifunguka kuri uyu mwanya. Come on now, erega nababwiye ngo inzu zigura kimwe guri nziza. Iyi nzu ifite rooftop nziza nini ihagije, reba view nawe. Use koko no kuvuga urirwa muri zunguruka nyine za Kigali ushaka amafaranga ugenda ukore iki byose, ariko nutaha utahire mu mwanya uryoshye aho uri buruhuke, we na madamu uganira, abana nabo bave ku ishuri bakore homework, bari ahantu rwose hatuje. Aha hantu kubera ko murabizi ko leta y'u Rwanda ifite gahunda yo guproteja ibishanga, uri mu bantu bakeya bazafite amahirwe yuko nta pollution bazagira imbere yabo, bazahorana umwanya n'umwuka uryoshye, bazahora bareba icyatsi mu maso yabo, nta bya beto nta byiki, icyatsi mu maso yabo. Aha rero akaba ariho turi kujya gusoreza iyi tour yacu, ariko iyi nzu rwose niba uri ku isoko budget ari 450, wigura utaje kuyireba, ngwino uyirebe. Ni Kibagabaga hano rwose munsi y'urwibutso, urebe inzu nziza maze uhitemo, ariko basi nawe wayigezeho. Mbere yuko dusoza ariko reka nongere mbaciremo aho inzu iherereye. Iyi nzu iherereye Kibagabaga uciye ku rwibutso ukamanuka hasi aho bita kwa Mudenge. Now iyi nzu ushobora kuvuga ati ese ikatsi irimo ni sawa? Literally aha duhagaze urebye kari agasozi ko hakurya ni Kinyinya aho bita kwa Nyamvumba, ni agasozi kazwiho amazu meza, kazwiho iterambere. Twahindukiza kamera tukareba hariya hirya, iya etaje muruna kari agasozi ni Kimironko aho bita kwa Mushimire. Donc uri hagati na hagati y'ibintu byose, kuko uvuye hano abana biga Green Hills ni iminota itagera ku 10 kuba bagezeyo, abana baramutse biga Nyarutarama Kicks rwose no gutambika gusa. Mbese uri muri quartier nziza ahantu hagati na hagati. Ikindi kiyongereyeho nkuko nababwiye, iyi nzu yari ku isoko, nta mwaka urashira iyi nzu yaguzwe $350,000. Aka kanya turi kuri 450. Ushobora kuvuga uti none se Prince, $100,000 ziturutse hehe? Burya ibibanza biri mu bintu bituma inzu zongera agaciro, ariko kandi si nibyo gusa, uko quartier yidevelopa hagira ibintu byinshi bihinduka, niko agaciro mu mazu kiyongera. Akaba ariyo mpamvu ngira ngo mubwire, niba hariya ari 350 hagashira umwaka iri kuri 450, murumva ko rwose agaciro mu nzu yawe kiyongera buri munsi. Akaba ariyo mpamvu igihe ushaka kugura inzu ubikora ku kanya, kuko iyo utinze ibintu biriyongera. Ubushobozi rero niba buhari $450, iyi nzu wayegukana, wamamagara kuri nimero 0788 44 18 44, iyo nimero no kuri WhatsApp cyangwa ukanyandikira kuri email business@quick.rw. Iyi nzu rwose ukaza tukayisura, niba utari mu Rwanda wakohereza umuntu akaza tukayimwereka, ntigucike kuko uri mu nzu nziza aka kanya ziri ku isoko muri Kibagabaga. Twibukiranyije, iyi nzu ifite ibyumba 4, ikagira toilette 4, ikagira salle 2, imwe hano hasi n'indi hejuru. Ikibanza ni metero kare 350, parking y'imodoka 2, ikaba iri ku isoko kuri $450,000. Mwabonye ko mumamagara, nabasubirizaho nimero naha ngaha,
ikindi mwibutse rwose niba wakunze ino video kanda subscribe niba utarayikora ako kandi uduha ka like wisharinga inshuti zawe nazo zize ziyirebe ndetse utubwire muri comments ese irarenze huye na zimwe naberetse ubushize ese wakwigurira ingi cyangwa se uyu munsi nababeshye. Comments zirafunguye rwose tuba twishimiye kuvugana namwe no kureba ibyo mutubwira n'ibyo twabahaye niba bibanogeye. Naho ubutaha rero yari kuri Coms Rwanda, murakoze cyane.